habayeho igikwavu kinini kikitwa Bakame. Bakame yabanaga n'utunyoni hamwe n'izindi nyamaswa zo mu ishyamba akazirusha ubwenge. Bakame rero yiberaga mu mwobo maze yabyuka mu gitondo akaza kwiyotera akazuba. Uyu munsi ndakurikira ntangiye kwishakira uturabo. Bakame yakundaga uturabo shaho n'utunyugunyugu n'utundi tunyamaswa. Ariko utunyamaswa bita utuyungwe tukamusuzugura. Oya, uretse. Oya, kanyugunyugu, wenziga garuka. Nuko tuyongwe tumubonye kina na kanyugunyugu, turarakara. Maze dutangira kumwiyenzaho. Ariko tutuyungu twarasaze. Tumutera amabuye, tumutera amavoka na za pome n'imineke n'ibinyomoro. Turamutera, turamutera. Maze tumwicira n'akanyungunyugu. Ariko tuyongwe dukomeza kumwiyenza. Bakame arahunga yihisha inyuma y'igiti agira ubwoba, ariko yibuka amayeri. Buriya rero bazi ko bahandusha ubwenge. Bakame yari azi gukora imitego y'imishuka. Nuko ashaka imigozi n'ibiti, maze atangira kubaza ibiti akabikoramo amacumu n'imiheto, atega imitego myinshi. Arangije gutega imitego, yigira gusimbuka umugozi arabajijisha. Nuko Bakame yihinduranya mu maso arireberanya. Maze twatuyongwe twongera kuza kumushaka ngo tumwiyenzeho. Ariko Bakame yarihisha mu giti hejuru. Nuko tuhageze atangira kurasa imigozi, imishibuka iganuka.
Bakame yari yarateze imitego myinshi mu ishyamba ryose. Usimbuka umutego umwe, undi ukagufata. Shyira hano vuba. Sawa, kama msosi. Nuko akayongwe kamwe gashaka gucika kurira igiti. Gatangira kuguruka maze gakoma urubuto. Urubuto rwikubita ku mbarutso maze imishimu kirahaguruka. Bakame yari yarateze imishimu k'igihumbi y'ibisongo mu ishyamba ryose. Reba hasi se. Ariko akayonge ikari kazi kuguruka umwanya munini. Kazi neza mboga zizanye. Ntuzongere kunkinisha, urumva? Kuva uwo munsi utunyamaswa twose dutinya Bakame tukajya tumwuba. Bakame yongera kubana amahoro n'utunyamaswa twose, akajya yikinira n'utunyugunyugu. Maze kakayongwe agahindura igikinisho akajya kagurutsa nk'indege. Thank you.